iyo wahisemo kubaho ubuzima bufite intego, ugahitamo kubaho ubuzima bufite icyerekezo, bufite ahantu bushingiye, ubuzima uba usigaye ubamo ni bwa buzima bwawe bwa nyabwo, kuko ubasha kwibwiza ukuri, ukamenya uwo uri we, ukamenya n'uwo ushaka kuba we. Kubera ko ibyo bintu uri gukora niwe birimo, biri kuva muri wowe, urabikunze, urabishaka, uri kubikorera. Ikaze mu kiganiro Isheja na Yambi podcast. Tuguhaye ikaze muri iki kiganiro, aho uyu munsi tugiye kuganira ku kamaro ko kubaho ubuzima bufite intego. Uyu munsi tugiye kwibanda ku kamaro ko kubaho ubuzima bufite intego, bufite icyerekezo, buteganya ahazaza heza cyane. Nicyo kintu tugiye kwibandaho. Ese ni akahe kamaro bifite izihe mbaraga kumva ko ukwiye kubaho ubuzima bufite intego kandi bufite icyerekezo? Mu kiganiro Isheja na Yambi podcast ntabwo ndi njyenyine, ahubwo ndi kumwe na Miss Isheja, nawe muri aka kanya muhaye ikaze, niwe tugiye kubana muri iki kiganiro. Miss Isheja, Karame, umeze neza? Yego, meze neza. Muhaye ikaze mu kiganiro cyacu Isheja na Yambi podcast, aho tugiye kuganira kamaro ko kubaho ubuzima bufite intego. Mbere y'uko dutangira kubiganiraho neza cyane, ubundi mbere na mbere wowe ku giti cyawe, ku ruhande rwawe, ubyumva ute kubaho ubuzima bufite intego? Murakoze, banje gusoza abantu baduteze amatwi, ndabasuje cyane. Ni Miss Isheja. Ubuzima bufite intego ni bwiza kuri buri muntu wese. Kubaho ufite icyerekezo, kubaho ufite uwo uri we, cyane ku rubyiruko turarwibandaho. Kubaho ufite intego ni kimwe mu biranga umuntu cyangwa indangagaciro nyarwanda tugenderaho, kubaho dufite intego. Hanyuma kubaho dufite intego, uburyo bisobanuyemo ni uburyo bwiza kandi bwumvikana. Yego, cyane ko burya kubaho ufite intego, ufite icyo wumva ushaka kugeraho, bituma ubona impamvu yo kubaho. yego, Wajya ubyuka ukumva yuko hari ikintu kigomba gutuma ubyuka kare, yego, ukajya gukora cya kintu wiyemeje wumva ushaka kugeraho, kiri mu nshingano zawe. n'ahandi usanga ari cya kintu gishobora kuba cyanaguhindura. Yego. Akenshi intego buriya igina guhindura. Niba uri umuntu waryamiraga ufite intego yo kuba undi muntu, ukabona biragusaba kujya uzinduka Kubyuka kare. aho ngaho, icyo kintu iyo ufite intego, iyo ufite icyerekezo, urahinduka. Icyiza cyo kubaho ubuzima bufite intego, iyo uhinduka ntabwo uhinduka nabi, ahubwo uhinduka neza cyane Yego, kuruta uko wari uri imbere. yego. Ndagira ngo umbwirire abantu baduteze amatwi akandi kamaro ko kubaho ubuzima bufite intego. Ese byagufasha iki? Bigufasha kubaho mu buzima bwa buri munsi, witeza imbere, uteza imbere n'abandi. Ubuzima bufite intego kenshi, kuba ufite intego muri wowe, abantu tugira intego zitandukanye, ariko reka twibande ku ntego twese abantu, urugero rwacu, abato, abakuru, intego twisangamo. Twese dukura dushaka kuzaba abantu bafite amafaranga, bafasha abandi, bakomeye. harimo abafite intego zo kuzubaka ibigo, kuzubaka amakampani akomeye. Ntabwo wakubaka ibyo bintu utarakoze. Ntabwo wajya ubyuka ngo ubitekereze, ubinganirize, nurangiza usubire kuryama icyo kigo cy'amashuri ngo tuzacyubake. Guys, niba dufite intego mu buzima bwacu, tugerageze tuye fondasiyo, dukore, hanyuma intego yacu tubashe kuyigeraho. Urugero nkanjye Miss Isheja, niba mfite intego yo kuzaba umunyamakuru, gutanga ibiganiro byiza, nkagira abantu ngira inama kandi zikabafasha, ngomba kubyuka kare, nkitegura, nkajya muri studio kare, nkakora icyo kiganiro neza, nkagihereza abantu, kikabafasha, kikabigisha. So urumva iyo ni intego nziza, ndayikurikirana, nkayikora, nkayitaho. Nawe rero niba ufite intego, yikore isaha ku yindi, uyiteho. Niba arimo n'ibigoye, utugishe inama tugufashe.
cyangwa n'abandi bantu bari hafi yawe. Yambi nuko ngyumva nawe wadufasha kubaho ubuzima bufite intego kandi bufite icyerekezo. Ni ibintu bituma umuntu akora cyane kandi akagira ikinyabupfura mu bintu akora. Discipline. Yego. Ni ukuvuga ngo ntago waba ufite intego. Reka dufate urugero ku muntu ufite intego yo gutsinda mu ishuri. Yego. Niba uyu munyeshuri tugiye gufataho urugero ari wa munyeshuri wiyizira mu myanya ya 45, ugasanga amanota ari muri 50 gutyo wenda cyangwa se 40 nta gutyo. Uyu muntu naba ashaka kugira amanota 70%. Yego. Uburyo azakoramo bitandukanye n'uburyo yakoragamo. Yego. N'uburyo yakoragamo muri iyo minsi. Yego. Biraza kumusaba yuko ari buze gufata imbaraga yakoreshaga akongera, kuko imbaraga washyize mu kintu nizo zitanga umusaruro ungana n'imbaraga wari washyize muri icyo kintu. Yego. Imbaraga washyize mu kintu ziba zihura n'umusaruro uri buze gukora muri icyo kintu. Binatwara igihe gito kugira ngo ugere kuri ya ntego ufite. Yes. Uko ukora cyane ibintu ukabishyiramo discipline, ukavuga uti buri gitondo njye nzajya mbyuka gutya, nkora ibi kandi ibintu ngomba kubikora. Yego. Neza nk'umuco. Ibyo bintu biragufasha kandi bikakubaka cyane. Ubuzima bufite intego n'icyerekezo bituma ukura mu mutwe, ukaguka ukaba mugari mu mitekerereze. Abantu bakwegereye kenshi bakunda kubyungukiramo kuko bakwigiraho kuba babona ukora byiza, nabo bikabafasha kuba bagira intego yo kuvuga ngo tube nka Yambi, dukore cyane tugere kure. Icyo kintu bigufasha kunesha ibigeragezo, bigufasha kwihangana. Yego. Iyo ufite intego uvuga uti ngewe bitewe n'ikintu nshaka kugeraho uyu mwaka, ndihangana nkora akazi gaciriritse, ndihangana nkore iki n'iki. Yego. Yewe na cya kintu wumva ko utakora, iyo ubonye ari ngombwa yuko ya ntego yawe uri buze kwigeraho, yego, uremera ukagikora. Ubuzima bwo kubaho umuntu afite intego n'icyerekezo dushijeho kubukunda. Ahubwo buriya ni icyo umuntu yakwitaho mu gihe afite intego ashaka kugeraho. Murakoze. Ibintu ugomba kwitaho cyane, menya uwo uri we, umenye ushaka kuba we, wandika ahazaza hawe, uhashyire mu ntekerezo, uhashyire mu bikorwa, ubyiteho. Gira itangagaciro mu bantu, biragufasha kugira vision nziza, ahazaza hawe hazabe heza, tukiguteze amatwi tunareba ibikorwa byawe. Binadufashe kubigana turi benshi, unezerwe n'intego wagezeho, kugira ngo mbe wa muntu nshaka kuba. Ugahitamo vision nziza ikubereye, ijyanye nawe, ibintu ukunda, bigufasha kugira ahazaza heza. Nawe rero gira ubwo buzima bufite intego, ugira ibyo uharanira, ugira ibyo urwanirira, ugire ibintu bituma ubasha kubaho, ubasha gukura umunsi ku wundi. Iyo wahisemo kubaho ubuzima bufite intego, ugahitamo kubaho ubuzima bufite icyerekezo, bufite ahantu bushingiye, ubuzima uba usigaye ubamo ni bwa buzima bwawe bwa nyabwo, kuko ubasha kwibwiza ukuri, ukamenya uwo uri we, ukamenya n'uwo ushaka kuba we. Kubera ko ibyo bintu uri gukora niwe birimo, biri kuva muri wowe, urabikunze, urabishaka, uri kubikorera. Ibyo rero numara kubigira ukagerageza kubishyira mu bikorwa, ndakubwiza ukuri yuko uzahinduka undi muntu mu buryo uzi cyangwa se utazi. Yego. Hari akantu dusoza wababwira? Murakoze. Ikintu nababwira ku rubyiruko nirwo nibandaho cyane. Yego. Urubyiruko rugenzi rwacu, basore n'abakobwa, mubeho mufite intego y'ubuzima, mubeho mufite icyerekezo, bityo twubaka urwatubyaye tunezerewe. Icyo kintu mugire ibihe byiza kandi mukomeze kudukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu. Njye nitwa Yambi Fabrice ku mbuga nkoranyambaga zose, mugenzi wanjye nawe yitwa Miss Isheja ku mbuga nkoranyambaga zose dukoresha. Mugire ibihe byiza rero, turabakunda. Ciao ciao.